ni ntango nziza kuri Rayon Sport kandi ni nayo ntego yacu kuko twubatse ikipe ya Rayon Sport y'abari n'abategarugori. Rayon Sport ni Rayon Sport ihatanira, ni Rayon Sport ihatanira ibikombe byose. Ibanga nabonye Rayon Sport yakoresheje ni ugukina umupira wo hasi kandi bagatuza, niryo banga nabonye kandi nta bwoba. Ari ubwa mbere dukinnye match ya mbere yo mu cyiciro cya mbere Premier Division, tukaba tuyitsinze ibitego ndakeka ni bine, n'ikipe isanzwe iri mu cyiciro cya mbere. Ni ntango nziza kuri Rayon Sport kandi ni nayo ntego yacu kuko twubatse ikipe ya Rayon Sport y'abari n'abategarugori, itangira muri cyiciro cya kabiri, duharanira kujya mu cya mbere twa championnat. Ubu rero ni intango kuko twifuza ko tuzitwara neza ndetse na shampiyona y'icyiciro cya mbere tukayitwara tukaba ba mbere. Nkaba rero ari intango nziza, naje hano no gushyigikira no kubashyigikira kugira ngo dutangirane imbaraga, dutangirane courage, ari byo ubona bakoze. Byanashobokaga nuko batsinda byinshi ugereranije n'ikibuga twakiniyeho n'icyo tumenyereye gukiniraho, ariko bikaba ari byiza. Intego ni iyi ngiyi, ni ugukomeza gutsinda ku buryo tuzatwara shampiyona y'icyiciro cya mbere. Ekipe imeze neza, abakinnyi barimo barakina nyine bakomvenka. Ese wenda kuri mwe bw'ekirituma yaba yararangiye ntabandi bakinnyi mukeneye muri kumva bano bahagije? Oya, ntabwo irarangira. Turacyafite umukinnyi w'umwataka acyarimo akabazo n'ikipe yahozemo, ariko ikibazo kiri muri federation y'umupira w'amaguru. Twizera ko bazagikemura neza kugira ngo aze, ni umunyarwandakazi. Hari abandi babiri bari mu maekipe national y'ibihugu byabo, baracyakina imikino rero y'ibihugu, nabo bazaza. Twizera ko mu weekend itaha cyangwa se match ya gatatu, ya kabiri cyangwa ya gatatu, bazaba baje gufasha ekipe ihari. Mbo kuba ekipe ya Rayon Sport abagore itarabashije gutwara Super Cup, ariko abafana bakaba bakiriho, ni rero jambo wenda wabwira nk'abafana uhere kuri perezida w'abafana? Ni ugushishikariza abafana gushyigikira amaekipe yacu yombi, yaba iy'abakobwa yaba iy'abahungu. Kuba tutaratwaye Super Cup ni ibisanzwe, twatsinze yitwa inyemera kugira ngo haboneke ikina finali, ntabwo twarushijwe, ndetse na penalty twatsinzwe ntabwo yumvikanwaho, ariko umupira ni uwo nguwo. Ku buryo kuba tutarabitwaye ntacyo icyangombwa byatwerekaga ko turimo twubaka naho ikipe igeze. Ikipe imaze umwaka umwe na utegeraho, ikaba yarahuraga n'imaze imyaka 13 mu cyiciro cya mbere, ntabwo ari bibi. Ahubwo ni hariya twahereye ngo turebe naho dukeneye kongeramo maraso mashya azaza agafasha iriya ekipe. Noneho ubutaha ntituzagira ikibazo na kimwe muri maekipe ya Premier Division mu cyiciro cy'abadamu n'abategarugori, abakobwa n'abategarugori. Murakoze. Nibyo koko ikipe ivuye mu cyiciro cya kabiri, twaje ku kibuga dusa nkaho tutitorezaho, navuga nta rindi banga, ari determination yari ugushyira umupira hasi tukagerageza guhanahana. Nubwo ikibuga gisa nkaho ntago cyari cyiza cyangwa icyo dusanzwe twitorezaho, ariko twagerageje kwiadapta kuri systeme ku kibuga, turatuza turakina tureba uburyo bwinshi bwo kuba twabona ibitego. Muvango impinduramatwara ziratangiye, umutoza mushyashya, administration cyashya guhera kuri SG w'abagore, ibintu nyine bikugenda biburyohe, utangiranye insinzi. Ese ubundi wowe nk'iyo wabonye insinzi ubifata gute? Insinzi irya mbere ni ukuyishimira, nk'uko bivuze turi kubaka ikipe, nk'uko Perezida Jo yabivuze bamurika ikipe y'abakobwa Premier Division. Rayon Sport ni Rayon Sport ihatanira, ni Rayon Sport ihatanira ibikombe byose. Rero turi kubaka ikipe ishobora kuzahagararira igihugu, ishobora kuzatsinda amamatch ari imbere n'amakompetisiyo yose. Muri Rayon Sport iyo bagiye gukora selection ya ekipe nationale,
bakunda gutoramo abakinnyi bakeya cyane ugasanga wenda benshi nabo muri AS Kigali ese nuvanga murashaka kubaka Rayon Sports nayo ku buryo izaba nayo ari yo ngenderwa ifite abakinnyi benshi muri national niko bimeze koko by'umwari kubushize nkuko nabikubye ikipe ari mu kiciro cya kabiri uburi mu kiciro cya mbere twaguze abakinnyi benshi beza bafite experience nizera ko uyu mwaka tugomba gukora n'abakinnyi bagomba gukora ibishoboka byose muri listi zasohoka mu misiri imbere hazaba ariho n'abakinnyi ba Rayon Sports ngo hari abanyamahanga bavuye muri Ghana mufite ntabwo navuga Ghana hari abanyamahanga abantu tugomba bakiri mu ikipe nationale bagiye kuza ubwo ni igihe nikigera tuzabatangariza bahageze okay niki mwabwira kubafana nyamwinshi bakurikiye Beta TV ndetse n'abakunzi ba Rayon Sports muri rusange icyo nababwira bose badushyigikire ikipe iri kwitegura neza batube hafi natwe twiteguye gukora ibishoboka byose tukitanga kugira ngo tubahe ibyishimo dutsinda ama match ngiye kintu nakongeraho mbwira abafana nuko wenda bazajya baza kuri match bari gusa neza nkuko babikoze ubushize nta kibazo biba ari byiza cyane okay sawa murakoze cyane iyi ngimbi butsa ko ari Beta TV bakunzi ba Rayon Sports n'abari n'abategarugaru n'abafite away kits bafite imyenda yabo ibaranga umwenda wabo uriho akarango k'umutuku hejuru eko nakwita nka gafurari ubwo rero aho muri hose mugende mujye kuri biro ya Rayon Sports mugende mugure ko umwenda urahendutse cyane ingiyo ni Beta TV nirebanga wenda ubonye cyangwa niresomo ubonye kuri Rayon Sports ku buryo uzakosora ubutane mujya guhura uburyo ibanga nabonye Rayon Sports yakoresheje ni ugukina umupira wa hasi kandi bagatuza niryo banga nabonye kandi nta bwoba iryo niryo banga nange nzakoresha ubutaha tugashyira umupira hasi tugatuza nta bwoba tugakina je yacu ase ubundi ibintu nk'ibya bipira wenda nko muri rekritoma kubera yuko nabyo nabivuga kuko akenshi dukoresha twebwe abanyeshuri abarangije baragenda ariko ibyo byose biterwa n'amikoro kuko urumva twakagombye kubagumana ariko bahembwa ariko nta mikoro niyo mpamvu tubarekura noneho twebwe tugasigara n'abanyeshuri tubasha kumentona tubasha kurira amashuri nk'abana bari mu ntara bafite ubushobozi bwo gukina umupira ariko wenda badashoboye kwiga abana b'abakobwa muri rusange kwako iki ni ikigo gikunda kuzamura abana b'abakobwa bikwitinya turahari baze tuzabakira tubafashe bige kuko ko no mu gihe kiri imbere tubonaho umupira werekeza bisaba kuza ukina warize murakoze cyane sawa